Akazi, umuntu uri bugakore siporo neza akayinonosora baramuha miliyoni. Muri kumva mwese? Nizere ko muri kumva mwese. Ariko ahari ndi igicucu, ndi gukangurira abantu ngo bajye gufata ibihembo byo. Reka nze mbwire umuhungu wanjye ngo ajye aza njyane aya mafaranga. Se ngewe ni ngewe utayarya? Sibundi icyo rero, nzi gukina umupira nkagira gutya nka Ronaldo, wumvise, ubundi nkahita ntangira. Amafaranga ni menshi, nawe ndaza kuyahatanira. Kandi ngewe umuhungu wanjye ahubwo aza njyane. Rudakuba, komera. Mukomere. Ariko se gahunda yawe ubundi imeze gute? Urizeye? Yizeye se iki? Reba nawe nturutse hirya iriya byo kukubaza. Gahunda irakomeje cyane, igire mu bintu. Ubundi yakomeje gukora amasiporo kandi yakora neza. Hakore neza, barayakora udaha. Ahubwo reka tujye mu kibuga hariya hirya, abantu baze hadusanga. Ariko ubwo nkubwire, tugire ubusambo bwawe. Humura. Ariya mafaranga ari menshi cyane, ntihabura umuntu uyatsinze wa babiri, turagabana turi babiri. Ariko nuzana bwa busambo bwawe. Nta busambo ndi buzane, nta bibi, nta busambo ndi Nta buzane. Nkurya roho, ntabwo uragashe. Wowe, nta busambo ndi Aho tujya buzane. kubategeza mu kibuga. Tugende. Tugende. Ko mwana we, hari ahantu bari guhatanira ibihembo mu bya siporo, hari ahantu bari guhatanira ibihembo. Ibihembo bimeze se gute? Ni ibihembo byo gukina ka football. Ese nawe uri umuntu ukina football? Uzi ukuntu kera rero byo gukina umupira nagiraga gutya Ronaldo, gutya nkabona ateyemo. Yego, ye. Rero bari gukina. Erega watambitse amaguru ngo ugiye guhatanira ibihembo, ubwo se nawe ibihembo uri bubibone? Nyine ndagira ngo nyuganire muri ibyo bihembo. Muri ibyo bihembo? Ube nyine. Aha rero ubwo ibyo bintu birashira ku buryo nawe nzajya kubirebara. Ibyo byose rero byo gukubita umupira gutya kandi uzabibona. Ubwo se kera nyine gukubita? Kera nari nzi gukina umupira gutya nyine. Mwana wanjye, nkugira ngo ujye kumpagararira Nta nyine muri ibyo bihembo. Kibazo. Erega ntabwo ari udufaranga duciriritse, miliyoni sha. Ntabwo ari ibintu bya kera n'ubu ngubu, ahubwo tugende. Aha kadupfa kujyana. Turakoresheje miliyoni twaziza. Ndakujyanye, ndabizi n'amafaranga. Harimo menshi da. Nazakubwira n'imyenda, ndabona usigaye umeze nk'umusazi. Ndashaka. Murashobora tubiganire gute kandi? Mwese muvuye? Ni gute sha? Meze neza. Mayi nk'akazuba. Amaguru ko ataraya. Cyangwa itegeko ko twari turimo turaguruka amasaha. Twatuje muri competition. Ngo compétition hari ibiki se n'izi nkweto zavuye? Nyamara. Ese compétition izaba ibimeze neza wawe? Nyine, reka musobanure ukuntu bimeze mukobwa. Nyine hari gahunda z'abasaza, ni umukino wabiteguye, tugiye gukora siporo nyine umuntu. Ntunganire. Yego, nta kibazo. Nyine gahunda tugiyemo y'akazuba rero, hari compétition zigiye nyine kuba ku bantu nyine bazi gutera amasiporo. Nyine njyanye papa siporo, none njyanye papa. Sinumva tugiye kuzana na papara. Mujye kumuzana ibintu bifite amafaranga, ahubwo amasaha yawe. Akurura kurura ushaka kujyana natwe. Ndamukura gutwara amafaranga. Wanjyanye gakeya wa mukobwa. Njyana gake. Njyana gakeya ariko sha. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Ariko ubundi iyo wari uzi guhora acukura ibyobo, acukura ibyobo bati, ubundi nta kindi wakora udacukura ibyobo. Muhore sha, muhore. Bahore si? Nta n'icyari kirimo. Abana ntibashaka ibyobo, ariko wowe niwe uri gushaka ibyobo kibura kuza ngo tukijyane. Munjyana he mwanturi? Gutera siporo. Simbonye abandi bari kubakurubana bake babajyana gutera siporo. Gutera? Ngo barabaha amafaranga. Ni amafaranga se? Amafaranga nyine se ubwo urumva ari ibipapuro? Aho ndamutse mbonye ibingahe byagaye, ntabwo nayabona. Ngabure. Waje tukagira bajya kukwereka ngo abantu batera siporo bakabaha amafaranga. Ndakubyaye w'intuburira we. Nta n'icyo waba urabona uko gisa ngo ni papa yewe. Va hejuru wabishwana. Aha mure batigendera cyangwa ariko ubundi ushaka igikurubane tukijyane. Ninjyana he mwanturi? Tukujyane gutera siporo. Nakugonyora nkakushwanyuza we. Syagare we. Kuruza. Papa, wakisubiyeho ukaza tukagenda, ko hari amafaranga, harimo miliyoni. Miliyoni? Miliyoni gaho. Papa se agiye mure? Papa agiye gaho da. Papa ntakagimba. Ngikiriya shanga. Wumve cyo nayemeye, ndayapfa. Ehe, mure, banguka tugende, yayemeye. Papa, wibereye aho ngaho, abandi basaza barimo guhatanira amafaranga, wicaye aho ngaho. Ntabwo bikureba. Ntabwo bindeba wa rusaza we. Ariko ikibazo wowe birakureba. Muze ndamujyana ku ingufu, nyura hano ngaho se kuhatajya guhatanira amafaranga. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Abo ubu rero tugiye kugira guhatanira amarushanwa. Umusaza uri bwitwara neza aratsindira miliyoni. Inaha numvishe ko hari abasaza bafite impano zo gutera amasiporo, bazi utuntu, bakora utuntu twiza cyane. Ubwo rero uri bwitware neza, miliyoni ahita ayitsindira. Abo ubu turahera kuri muzehe Rutikanga, akurikireho Kibwa, akurikireho muzehe Nkunzi. Ubwo uri butsinde amarushanwa ahita yegukana miliyoni. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Jesus! Hey! Hey, Jesus Christ of Nazareth. Ndapfuye kabisa. Good, ndagushimiye wowe ugejeje muri aka kanya ukireba video yacu. Niba wakunze ibyo dukora kandi ukabona ubona dufite icyerekezo, kora like. Kandi niba wifuza kuzajya uhora ureba video zacu zitandukanye, kora subscribe. Niba ushaka kutumenyekanisha ku bandi bantu, ukumva ushaka kudushyigikira kugira ngo n'abatatubonye batumenye, kora share, usharinga abantu benshi cyane, abantu bo mu magurupu, abantu bo kuri WhatsApp, ubasharinge. Byibuze babashe kutumenya natwe, ibyishimo ukuyemo nabo babikuremo. Turabakunda cyane. Niba ukunda comedy zacu, uzajya uzirebera ahangaha kuri Smart Comedy Umucyo. Kandi niba udakunda comedy nyarwanda, ukaba wumva wikundira filimi nyarwanda, cyane ko zo zikunze kugaragaramo ibintu bikunze kubaho mu bantu b'iki gihe, ikindi kandi ziranigisha. Niba ukunda filimi nyarwanda, jya kuri channel yitwa Isanamitima Films. Niba ukunda imbyino cyangwa se dance, nta yindi channel wareberaho abana babyina neza, ni kuri 8 Dance. 8 Dance niyo channel yonyine iri gucaho utuvidewo dutoya tutarambiranye, videwo ureba nturambirwe. Ni abana babyina neza kandi bajyana, nta yindi channel uri bubarebereho, ni 8 Dancers. Ikindi kandi, izo channel zose ujye uzikurikirana kugira ngo tuzamure. Urakoze cyane, turagushimiye wowe wabanye natwe, wowe urebye iyi videwo ukayisoza, uri umunyamahirwe kandi turagushimiye. Urakoze cyane, ujye uhora udukurikirana kubw'urukundo rwawe, natwe turagukunda. Goodbye.